B'abahungu mwaze mumbaza muri benshi. Bro, muhagarare, mbabaza akantu gato. Mwegera hano gutya. Umugore ewana ufite uburozi cyangwa se umugore urwaye sida, uwo mugore yakubaka. Umugore waba ufite sida byibuze ayimaranye nk'imyaka 3, umugore yakubaka. Ko numva yoroshye se ahubwo? Iyo nguyu uri kumva yoroshye kabisa. Genda umva, ashaka wa wundi utatinya kumereza uburozi ku meza kabisa, uwo niwe mugore. Gusa umugore utaguha uburozi urwaye sida gusa. Byakumarira. Urwaye Ubundi sida gusa. umugore nshaka ni umugore ushobora kuba yahagarara ku gasozi muri rond-point, ahantu hari abantu benshi, akantuka, akanyandagaza. Niba namanutse nambaye buci y'umutuku, akambwira wambaye na buci y'umutuku, akantuka kuri byose mbese. Wowe? Aho yaragerageje, twari dusa nkaho duhuje nk'uwo mugore, nanjye niyo nkeneye kabisa. Undi nzambara box icitse mu kibuno, akavuga ati: "Uyu mugabo mumurebe, murebe inyuma yanyu, muhindukire mwese murebe, yambaye box yacitse mu kibuno." Uwo niwe mugore Uwo wifuza? niwo mugore, wa mugore utekeye isombe. Umugore z'ibicucu. Nanone nifuza ni umugore umbwiza ukuri. Niba ndangiza vuba, akambwira: "Ewana, urangiza vuba, ntabwo umara iminota 3." Uwo nguwo, uwo niwo tuba dukeneye. Nawe ariko nubwo ngo muri minsi usigaye utinda. Oya, ahubwo nshaka umugore uzaza uranca inyuma, uriya namurangira. Gusa umugore utaguca inyuma, kumukubita wagize iyo minota ngo urayibona. Ajya nca inyuma bigaragaze, ntabwo mba nshaka ibintu byo kutanca inyuma. Uwo niwe mugore nshaka, umugore utanca inyuma se. Ko umugore nkeneye ni umugore uzajya abona abagabo turi kumwe musohokanye, akareba inyuma, akabanza yabareba atanyitayeho, akabareba nyine, akavuga: "Uyu nguyu yashobora akazi wagwana." Uwo ni umugore yanakubaka. Abantu b'abasore mwatubajije muri benshi rero. Imitoma ndi kumva nkeneye. Umusore, reka nzababwire imitoma agomba Imitoma gutera. nkunda. Nshaka umugore wanjye ajya araza ambwire: "Chéri, uri itabi nkaba umwotsi." Ntuseke, ntuseke. Uwo niwo mutoma njye nshaka, akambwira ati: "Uri itabi nkaba umwotsi, uru rumogi nkaba umwambi." Izo nizo renge dushaka, abo nibo bagore bagezweho. Uvuga ati se ngo uri umugore, ngo chéri, ngo ejo ngo mfite church, ngo ngiye kujya gusenga. Ariko nanone icyo icyo ntabwo icyo ntabwo wari kumbwira. Ariko ntabwo bigezweho, reka. Nanone icyo nababwira cyo, ndi umusore pe, sindabyara, ariko muri iyi minsi nshaka kubyara abana babiri, nkahita mbatanga ikuzimu. Abana ndatanga ikuzimu, umwe nyine araba ari uwa madamu ku giti cye, amafaranga naye Bisigaye birimo ayo ibice. baramuha naye. Bisigaye Nanjye uwo birimo ndatanga ibice. ni uw'umuhungu nkunda, nk'abo nzabyara nanjye uwo nzatanga azaba ari ayanjye ku giti cyanjye. Gutera imbere biragoye, biratinda, ariko kugira byihute ndabyara byare babiri. Abo babiri noneho umwe mutange na madamu atange uwe. Buri wese ashira amafaranga ye ku mufuka. Urumva ko icyo kintu gitekerezo, icyo gitekerezo, inama z'uburyo watera imbere. Ko nabonye akaraka viye wawe ntiwamutanga ikuzimu, nabonye akaraka gutanga viye wawe ikuzimu 15,000,000.